Nibyo bibaho cyane, uzagwa, abantu bavuge, baseke, ariko nugwa ntuzatuma ibyo bikuranga. Uzabyange, ahubwo uvuga uti kutagwa, kutemera kuguma hasi, kugira ishyaka ryo guhaguruka ukabyuka, aba aribyo bizakuranga. Abantu bazavuga, baseke, bakwene, bavuge turarangiye, bazavuga ngo urarangiye, nibyo, ariko Imana yo izabibona ko ari itangiriro rishya. Numara kumva rero ko kugwa kwawe ari byo bibazo bizavamo ibisubizo byawe, ariyo ryo tangiriro ryawe rishya, nibwo uzaba ubishoboye. Abantu bazavuga rero, bavuge, bashyire hasi, ariko uzange kuba agafu k'imvuga rimwe kugira ngo ugume uri hasi. Nubona ugeze mu bibazo ukabona birakurembeje, uzavuga uti: "No, nzi neza ko Imana ifitiye umugambi mushya, umugambi ukomeye wo kuzamuka kugira ngo nongere mbe umuntu mushya." Icyo gihe rero ibisubizo uzabisanga hehe? Uzajye mu ijambo ry'Uwiteka, nzi neza ko ariho uzasanga ibisubizo, noneho bigusubizemo ubuzima bushya, uba umuntu mushya, abantu batangare. Niko bigenda bibaho, ukaba wagwa, ukaba wanyerera ukagwa, ariko ntuzemere kuguma hasi. Uzabyuke, ukore ibishoboka byose kugira ngo usange Uwiteka, noneho akuramire, noneho ushashagirane. Kubera iki rero utagomba kuguma hasi kugira ngo wemere kugwa? Ni ukubera ko ibyo bintu bizaba bikubayeho birimo ubuhamya. Uzabigira ubuhamya ko bizakubera ubuhamya buzakangura benshi, bukababera urumuri, noneho nawe ukazirahira Uwiteka waserutse ubwo wari ugenderewe, wari ukomerewe, kugira ngo nawe uhe abandi urugero, ubahe isomo, ubereke ko ibintu byose bishoboka. Ushobora kugwa, ntabwo ari ibintu wenda wakwizanira, ntabwo ari ibintu ubyuka gutya ngo utekereze, bishobora kugutungura. Bigutunguye rero ntukihebe, ntukitere icyizere, ntuzigere na rimwe witera icyizere ngo wumve ko birangiye, ijoro rikuguyeho. No, biriya bintu ni ibintu by'akanya gato, biraza umwaka, imyaka 2 bigahita, wabimenya ntiwitere icyizere. Nibwo rero usubizwamo imbaraga n'Uwiteka, ukongera ugashashagirana, noneho abandi bose bavuze bakavuga, bakicwa n'ipfunwe kuko babona ibitangaza Uwiteka akoze, bakavuga: "Uriya si wawe ntitwavugaga se?" Biranditse, bibaho. Uguye ntugume hasi, ubyuke uvuge uti: "Ndanze, singuma hasi, kuko nzi neza ko mfite ejo heza hazaza," kuko wiringiye Uwiteka, utiringiye amafarashi cyangwa n'abana b'abantu. Kuko ijambo ry'Uwiteka riratubwira ngo uwiringiye umwana w'umuntu avumwe. Wiba ruvumwa rero, uzabe umuntu Imana agira ubuntu, maze bigaragarire amaso yose, atangare, bavuga ko Uwiteka niwe ubikoze. Nkambashimiye rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, toda raba.